Hari ikintu kimwe nshatse kuvugaho kubera ko ndakirebye kirambabaza. Hari inkuru mbonye kuri TV1 y'umuryango aba YouTubers bagiye kwifotorezaho, bavuga ko bagiye kubafasha kubera ko harimo mama wabo, ngira ngo mama w'utwana, umumama yarapfuye asiga akana k'agahinja, mukuru waka kajya gaheka, bagiye gushaka amikoro. Noneho abantu bakajyayo bakabifotorezaho, bakabasigira sheke. Ninkubwira ngo mbonye sheke, mbona ni sheke idasinye. Urumva n'umuryango w'abantu maybe batize, batajijutse, ariko muritonze, muteruye amakamera, muteruye ibintu byose, mugiye gushaka kubona views zo kuri YouTube ibihumbi n'ibihumbi, mubonemo amayero n'amadolari umubare atabarika, ariko ugiye kwifotoreza ku muryango. Sometimes mukagenda hariya kuri YouTube mugakora ibiganiro, mugahamagara diaspora ni bamwe mu bantu bafasha abantu mu buryo bwose bushoboka, ariko amafaranga muyaha wrong people. Amafaranga urayaha umuntu, uwo muntu akagenda mu nyungu ze bwite, ahaye uzi ko mbonye sheke iranditse Murera Manzinde, noneho ibihumbi 900, mesheke ntisinye. Bivuga ngo ni igipapuro kuri banki bavuga ko ari igipapuro yatoraguye hariya hanze akakijyana yo. Sheke igomba kuba isinye, ugashyiraho na nimero y'indangamuntu, like nyuma yashyiraho nimero y'indangamuntu, byibura irasinye. Umuntu wayisinye ninde? Niwe nyirayo, bareba signature ye bakayihuza n'indangamuntu ye n'ifoto ye. Ariko uhaye umuturage bwindi, umuhayereje sheke idasinye, urifotoje, ukoze ibiki byose, ibintu byo kwifotoreza ku bantu bicike vraiment. Birambabaje ku rwego udashobora kubyumva. Urifotoreza ku muntu ukajya kubona views, ubwo n'ubuhemu. Nta nyungu nimwe iba mu buhemu. Whatever you can do, umenye ko rwose aba ari ubuhemu. Nimba wumva ushaka gufasha abantu, si ngombwa kubirata, si ngombwa kwereka abantu bose, wishakira amaramuko yawe mu muruho w'abandi. Wishakira amaramuko yawe mu muruho w'abandi. Byibura ibyo 900 mwari mwimwemereye, kuko iyo mubimuha ko mwari buzayabone muri views, cyangwa se ko nkuko mu nkuru babivuga ko diaspora cyangwa abantu n'abantu batandukanye, batanze 5, watanze bingahe yari yatanze, kuko iyo muyaba birababaje no kuri kwimana. Ibintu tubireke nk'abanyarwanda, ni ibintu bidakwiye. Nimba ntacyo ufite ufasha umuntu, wijya kumukiniraho, wijya kumwifotorezaho uhagaze, umuhe ubusa. Nimba ari udukeye ufite ushaka kumusangira, genda utumuhe, si ngombwa gufata amavideo ujya kumwifotorezaho, ujye kugira ute. Ariko nimba wiyemeje kuvuga ngo ngiye gukusanya 900, nzabikura muri views, reka njyane kamera, mufate kamera, ambwira ubuzima bwe, ubundi muhereze nayo bya 900. Ariko ageze muri banki bamwita umusazi, baramusohora. Security sohora uwo muntu n'umusazi. Nukuri birababaje pe umuco mubi wo kureka vraiment gukinira ku muruho w'abandi. Staratoni Murera Manzi niho higeze kumvikana inkuru y'umwana muto wigaga ahetse murumuna we. Kino kibazo kikigaragara, uyu muryango wagiye utabarwa n'abagera neza batandukanye bunganiraga ubufasha leta yari yawuhaye kwikubitiro. Icyakora nyuma yaho muri urwo rugo ngo hakomeje kwinjira abantu bazaga bitwaje ibihenda abana birimo ibisuguti, umuceri, kawunga n'ibindi, bavuga ko baje gusura uyu mwana. Noneho abantu bakagira ngo twabonye amafaranga za miliyoni. Aba bantu bakavuga ko ari abanyamakuru bakorera ku mbuga nkoranyambaga, bagasaba kuganira n'uyu muryango no gufata amashusho agaragaza ubuzima bwabo bwa buri munsi. Amakuru atangwa n'abaturanyi nabo mu muryango avuga ko aya mashusho yajyaga ashyirwa kuri murandasi, bagasaba bagira neza gutanga inkunga banyuze kuri nimero zabo bazaga mu ishusho y'abanyamakuru. Abantu benshi babibonaga bakagira impuhwe, bagatanga amafaranga bakeka ko ari ugufasha uyu mwana n'umuryango. Gusanga ikibazo cyaje kugaragara no ko iyo nkunga itigeze igera kuri nyirayo. Abantu baba barabonye iyo video bakavuga ngo n'ubufasha dufashijwe, bakizera ko ubwo bufasha bwangeseho. Ubwo bufasha ntabwigeze bungeraho na bugingo n'ubu. Mu minsi ishize ngo aba bantu basubiye kwa Staratoni bazanye sheke ya banki, bifotozanya n'umuryango bavuga ko bawugejejeho ubufasha. Nyamara ibyakurikiye iyo sheke n'indi nkuru ibabaje. Dore uko byagenze. Pastor Mutesi yari yazanye na Nepo, bari baje bashaka kugira ngo badushyikirize ubutumwa ngo bwari bwatanzwe n'abantu bikusanyije, ariko akaba ari bo bagomba kubuzana. Bavuze ngo badusinyiye sheke y'ibihumbi 900, ariko iyo sheke ntago yari yujuje ibyangombwa. Baravuze ngo nzajye kuri Ecobank aho nzayibona. Ubwo byabaye ngombwa ko njya kuri Ecobank Kigali, barambwira ngo iyo sheke ngo ntago yujuje ibyangombwa, bashaka no kumbwira nabi, mbabonye nk'umujura.
Birumvikana uyu mugabo yasigaye hareba nk'umujura ruharwa ufatiwe mu cyuho n'ikimwaro cyinshi. Ibi byasize umuryango wa Straton Mureramanzi mu rujijo n'agahinda kuko ubufasha bavuga ko bahabwa butigeze bubageraho mu gihe abagira neza bo bizeye ko bakoreye umugisha. Bagiye bahabwa ibintu byinshi ariko ntibitugereho. Nk'ubu iyo ubu bufasha buba bwaje, noneho iyo tubugira iyi saha ubu tuvugana umwana muto ku ishuri bamwirukanye. Abaturanyi b'uyu muryango bavuga ko bidakwiye ko hari abihisha inyuma y'izina ryo gufasha abatishoboye bagamije inyungu zabo bwite. Ese ubu wagukoreye bino bwo abonye nuko akugurisha urabona atabikora? Ubwo ni ubucuruzi ahubwo ni ubusikamamwe bajya bavuga abantu. Emmanuel Nzabonimpa umuyobozi w'akarere ka Gicumbi nawe yamenye kino kibazo. Icyo dukora no gukurikirana ko byaba na ngombwa tukiyambaza nyine rwego rushinzwe gukurikirana abakora nabo bakaba babibazwa kugira ngo badakomeza kuyobya abaturage bacu babashakamo indonke n'inyungu zabo bwite.